Imana n'umuturage uburi hano hanze kurikira umupira ariko atazi ese komiseri ujejwe technique n'iterambere ry'umupira muri federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ko nibyo watoreye muri komite nshya uwo muntu aba asabwa iki basaba gukora iki umupira asaba kukorera iki kuko hari igihe umunsi bipfa ngo ya ngo Edmond ngo nubone ko ari bipfira ngo rino niyo umuntu ushinzwe iterambere ngo ariko ryaranze amazo baratsindwa ubundi umuntu uri muri uriya mwanya wanyu abasabwa iki inshingano ze ni izi uyu mwanya watorewe cyangwa wiyamamarije naho ubwa wiyamamaje ubizi icyo uje gukora urabasabwa gukora iki kuri uwo mupira icyo abasabwa kugira ngo agikore ku buryo manda yawe nirangira usabwa se Edmond byawe ndi yagiyeho agomba gukora yarabikoze uriya mwanya wanyu muwa murimo umuntu abasabwa gukora iki gukorera iki umupira murakoze ngira ngo ku mwanya wanjye ndetse n'undi mwanya abantu bose baje barimo witwa komiseri abari muri mu nama y'ubutegetsi iyo akita board ya federation ngira ngo mu bijyanye na technique wenda tugiye muri mu bijyanye na technique kandi komiseri wa ushinzwe technique na development y'umupira habarundi witwa directeur technique na département technique twebwe rero nk'abantu bari mu nama y'ubutegetsi twa dushinzwe urebye ni n'ukureberera no kureberera ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo tuba twifuza yuko twashyira mu bikorwa kugira ngo umupira w'amaguru utere imbere urebye ntago turi abakozi bahoraho ba federation ariko ujya kuri uwo mwanya abakunda umupira ndetse aba naho n'umwanya ibyo akora ku buryo rimwe na rimwe usanga nyine urimo ufasha cyane ariko ubundi ni ukurebera cyane ndetse no kureba ko ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo muba mwagennye bikorwa urebye rero inshingano wakubwira ati ikigo kitagenze neza ntabwo wamubwira ibyo ngibyo ubyakira uko abikubwiye ariko ni inshingano zacu ko inshingano za mbere nuko duteza umupira w'amaguru mu Rwanda ntago ari ukuvuga ngo turi limite ahangaha cyangwa turi limite ariko tuba tugomba gukordona cyangwa se guhuza ibikorwa bishobora gutuma umupira wacu yego hanyuma uyu munsi iyo uvuze umupira w'amaguru abantu bakurikira umupira bari hanze ya studio cyangwa bari hanze ya ofisi za Ferwafa bo barebera ku musaruro w'amakipe nasiyonali iyo Amavubi atsindwa ntiwababwira ngo turi gutegura ntibibaho hanyuma uyu munsi ikipe y'igihugu yaba inkuru yaba into n'izindi ziri munsi yayo ubwo na underages na senior ziri gutsindwa mugiye kuri mu ntebe yo kuyobora cyo kureberera ibyo byose icyo kibazo gihari uyu munsi Amavubi atsinzwe baravuga abatekinisiye bati hari uburyo abakinnyi bazamutsemo bubi nta gutegura guhari manda zirashira mu president wa federasiyo akaza ati tugiye kwita no kubana tugiye kuzana amakipe y'abato menshi manda ikarangira bitabaye uyu munsi icyo kibazo murakizi ko donc mu imizi yacyo yo kuba uyu munsi nta musaruro aho bipfira hasi murabizi ko harwaye murakoze ngira ngo kuva Ferwafa yabaho cyangwa se yakemererwa gutegura imikino yahabwa ubwo burenganzira wenda na FIFA cyangwa izindi nzego ndibaza ari muri kazungu niyo ndusha amateka ariko ndibaza ari mu 1972 nimba ntibeshye ariko abanyarwanda tuzi neza yuko bakunda umupira w'amaguru kuva icyo gihe kugeza uyu munsi abanyarwanda bafite inyota yo kubona ibintu byiza nta komite rero komite yagiyeho ariyo komite nyobozi ya federasiyo barizwamo irangajwe imbere na perezida Olivier Nizeyimana na mugabo turabizi neza ko icyo kibazo kiriho mbere tutarajya muri federasiyo twari mu mwanya nk'unamwe murimo akanya twabireberaga hanze nubwo twari mu mupira ariko twabireberaga hanze ngira ngo rero ikintu twashyize imbere ni iterambere ry'umupira w'amaguru ari naho dushaka guhera ngira ngo mu migabo n'imigambi yacu twavuze twiyamamaza ngira ngo twarabyanditse biranditse neza ntekereza ko mwanayibonye kandi ntekereza yuko mwatangiye no kubona zimwe mu bimenyetso by'ibyo byishyirwa mu bikorwa by'ibyo twari twavuze ntekereza ko rero umupira w'amaguru ntago ari ikintu ntago ari iki n'inzu ntekereza ko ubanza ukubaka fondasiyo ukayizamura ugasakara ntabwo tuvuze yuko abari imbere yacu batigeze babibikora ariko hari akarusho ari nayo mpamvu twagize inyota yo kugira ngo tuze dutange contribution mu mupira w'amaguru mu Rwanda ubwo rero hari ibyo twatangiye kuko umupira w'amaguru ntabwo waza ngo uhite uhindura mu gitondo ntabwo ari interrupteur uza ngo uhite uzimya cyangwa ucane turimo kubaka kandi kubaka ngira ngo wenda nimuza ko mu mwanya ndaza gusobanura aho tugeze n'aho turimo kugana ndatekereza yuko bizatanga umusaruro uri kubijyanye no kubaka wenda icyo nabaza hari iwe ry'ifatizo komite yacyugiye cyangwa se komite yavuyeho hari iwe ry'ifatizo yabasigiye ku buryo uyu munsi ushobora kuvuga ngo ufite aho uhera
cyangwa mutangiye kubaka bundi bushyashya cyane ko komite zagiye zisimburana bamwe bashinjaga abandi ko nta buye ryifatizo rihari rya nyiniyo development hari buye byibura ryifatizo umwe hasanze e ntabwo bavuga ngo buye ryifatizo ntari hari ahari abantu abari ibintu gusa nta nubwo dushaka kuza hari n'ikintu twifuza twebwe ntekeza ko nabandi wenda bifuje wenda bitagize ariko turashaka gushyiraho system ntabwo dushaka gushyiraho ikintu kiza ngo gikorwe n'umuntu runaka ngo Edmond nagenda ibyo none se nuka kitangaza makuru cy'igihugu uyu wa miroplastine ninde mironko wahoze mu kipe ya miroplastine Alex Redemptus sibyo yigeze kuvuga ko ikiza bo barimo kwandika ni umushinga niba ngo ufite page nyinshi uburyo bisobanuye kumwe na president Sekamana kuri Arabie Saoudite yabatumiye ikiza turimo gutegura ibizorohera bazadusimbura ariko nawe niba ntibeshye n'ushuvuga ko iryo rero ni ryifatizo ryo mwambwiraga nimba yarabitekereje kandi ntekereza ko natwe ibyo turimo gukora twahereye ku byo bakoze ariko niba bitaratanze umusaruro nk'uko byifuza nk'uko abanyarwanda babyifuzaga ureba ibyo umuntu yakoze mu byo muho ubona atakoze wenda ibyo agomba gukora cyangwa se kuko ntekereza ko na komite yavuyeho yari muri yari mu gihe kibi cya covid ariko turashaka kureba ibyiza bakoze kugira ngo tuminjiremo ibindi byacu kugira ngo bibe byiza kurutaho ariko ntabwo bavuga ngo abavuyeho ntacyo bigeze bakora akandi nakongeraho kuva Ferwafa yatangira gukorera mu Rwanda na FIFA ikorana na FIFA rya se umunyamuryango kwemererwa kumunyamuryango kuva muri iyo myaka ntangira ya 70 kugeza uyu munsi nabaje abantu babaga mu Rwanda kugeza sinari impari baba ngo buri komite yose kugeza uyu munsi igiye ivuga ko izita ku iterambere ry'abantu nyamara bigahora ari zero Deka tuvuga igihe twatangiye gukurikirana umupira mu Rwanda ari igihe muri za 90 na kangahe nta gihe hatavuzwe iterambere ry'umupira w'abantu biraza mu murongo wawe uyu munsi uretse kumva ngo amasantire menshi ntabwo tubona umusaruro ufatika uva muri ayo masantire kuko ubushobozi bw'academy ntabwo dufite niyo cyane ufite mbere yuko ugisubiza ikintu kazungu yarakubajije ukijyanira rimwe no kubi muri iyi myaka nk'icumi ishize tutabona imikino y'amashuri ikazi ivamo bakinyi itanga umusaruro idatanga umusaruro ukijyanira ayo marushanwa urabizi nawe ujya gukina muri Atlaco ku kigo hari umukinnyi uzwi urugero ariko uyu munsi hari marushanwa y'umuhango kumva secondaire zirakina hari ugashaka umukinnyi ukomeye wavuye muri secondaire ukamubura ngira ngo yiruka ba jihadi niba ntibeshye ngo yiga kuri CG Rubavu murakoze wenda ngira ngo ndaza kubabaza ibibazo nanjye kugira ngo duhuze nubwo ntari umunyamakuru ariko kugira ngo oya dukeneye cyane kumenya ikiva mu masantire yego ko sinzi icyo mwitse ahagaze ate tureka kumva ngo amasantire ni menshi najyaga numva rutsindura bivuga santire ni menshi sinzi akanayatondagura akavuga abana bahari ariko kugeza uyu munsi ayo masantire warayasuye murakoze cyane ngira ngo ndaza kujya tubazanya kuko ndumva ari ukuganira kugira ngo sinzi icyo mwita iterambere ry'umupira w'amaguru n'icyo mwumva mwe kuri mwebwe umuntu yatangira mu iterambere ry'umupira w'amaguru iyo ko byumva kuri iki iterambere ry'umupira w'amaguru mfatiye ku bindi bihugu duturanye uyu munsi Uganda bajya muri under 17 bagatwara igikombe Under 15 bajya gukina igikombe cya Afrika cyatangije imyaka 23 na Sekafa senior bango ubona ko umwana uzamutse yiga primary agira secondaire yakifashwe mu kipe y'igihugu runaka bitewe n'imyaka afite okay uwo mukinyaka bayahava ukajya kubona umwe yagiye muri Paradu ni Arani Okero ukabona Mustafa Kiza agiye gukina muri Impact Montreal Leta Zunze America donc ukabona ko ni ibintu bifitaho bihera bigenda bizamuka intambwe ku yindi nicyo ni iterambere ry'umupira okay murakoze rero wenda mbafashe kuko ntazi igihe dufite iterambere ry'umupira yo mwanya turawufite mu gihe kibazo rwose iterambere ry'umupira w'umwana ndonabwa iterambere ry'umupira w'amaguru ni n'umwana tureba ni umwana w'umukobwa n'umuhungu ni umwana uvutse tugira etape za development hari izikurikirwa hari ushobora umwana akivuka niba imyaka ine imyaka itanu ntabwo amubwira ngo ajye gukina umupira ariko ushaka kumuha umupira akajya akina uko abishaka ushobora kumugurira jezi kugira ngo akunde umupira iryo urumva deja batangiye gufasha umwana kugira ngo akunde umupira ariko hagati y'imyaka itandatu na cumi n'ibiri aribyo twita grassroots icyo ni icyiciro cya mbere
hakazaho abari munsi imyaka 15 imyaka 17 ndetse ukaza no gufasha wa mwana uvuye muri iyo myaka kugira ngo ajye mu kindi kiciro gishobora kumufasha kuhita ajya muri senior hari abana ku myaka 17 baba bafite tara ibemera kuhita bajya no muri senior ariko hari nabandi baba bakeneye yuko bisabwa yuko bakura kugira ngo bajye muri senior icyo ni kimwe icyo nashaka kubabwira rero umwana yakiri mutoya kugira ngo akine umupira neza nuko umubyeyi niwe wa mbere ugomba kumufasha mu iterambere ry'umupira ntago nayo mpamvu nshaka kubasobanura ntago Edmond ntagashinzwe umupira w'amaguru mu Rwanda no gukordona kugira ngo dufatikanye ntanubwo ibi ari ibintu bya yego ni twebwe tubikordona twe tugomba kubirazwa ntanubwo ariko icyo nshaka gusobanura ntago Olivier president wa federation cyangwa se Edmond cyangwa se undi commissaire ari ushinzwe ari we wabazwa gusa iterambere ry'umupira w'amaguru ni inzego zigiye zitandukanye turahera namushye mu jambo no kuba ngo ahadashoboka mwebwe biroroshye kubwira ababishinzwe ntabwo niyo mpamvu nyine twebwe umupira tubona kuri Ferwafa nyine ibyo Ferwafa idashoboye irabwira ministeri ya sport icyo nshaka kubwira ministeri y'ibikorwa remezo icyo nshaka kubwira ministeri y'amashuri icyo nshaka kuvuga kubijyanye no gukordona cyangwa se guhuza ibikorwa byatuma umupira w'amaguru utera imbere umwana ntago ari wa federation icyo ni cyambere umwana ni w'umuryango umuryango nyarwanda societe nyarwanda niyo ya mbere igomba yego of course nitwebwe tugomba gushyira ubwo bukangurambaga nitwe tugomba kubukora ariko iterambere ry'umwana ntago ari twebwe twari tubikoze twenyine tudafite abanyamakuru tudafite umubyeyi wareze uwo mwana ntibyanashoboka impamvu bitanashoboka nk'ubu urugero rworoshye ku giporoso hari ikibuga cya primaire ntagihari yego kugira ngo wumve ko nyine Ferwafa nayo hari ibiyigoye ariko ukeneye kwiyambaza izindi nzego yego uyu munsi muri Kigali hari ibibuga bingahe abana bakiniraho icyo rero nicyo ndimo kwita iterambere nyine aho rihera mu mizi n'abana bato kubona uko bakina iyo ryapfuye rero aho ngaho uyu munsi abana ibihumbi n'ibihumbi bakiniraga kuri stade ahagiye igikorwa Kigali Arena bakene kubona hasimbura ibibuga ahantu bijya byabaza niyo haba wenda ari kureho gatoya abana bazemera bagiye n'amaguru ariko ni umukoro ministeri ifite ntabwo ari Ferwafa icyo nshaka rero ni he twasimbuza ibibuga byari biri hano icyo nshaka rero kubabwira ni uguhuza ibyo bikorwa abafatanya bikorwa cyangwa se abantu badutera inkunga kugira ngo iryo terambere ribeho ari wa muryango nyarwanda yaba ari izindi nzego za leta nari bagirwa ahubwo nahari ahantu bigira imodoka kuri stade amahoro hari akwiriye kuba hari ikibuga cy'abantu bakiniraho mbese igikenewe ni ukwiga imodoka abiga imodoka bajya na kabuga bajya hehe ariko uriya mwanya upfa ubusa kuri stade abantu nuko stade bagiye kuyagura wenda niki ariko banatekereza ukuntu hajya ikibuga byibura kimwe yego abana baba bakinira bakomeza yego urumva rero nibyo ngibyo nababwiraga aribyo nitwebwe dukwiye gutekereza ubukangurambaga bwakorwa kugira ngo buri wese wakagombye gutanga umusanzu we kugira ngo iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ribeho abikore ubwo rero Edmond yaba ari perezida wa federasiyo cyangwa se federasiyo nta radiyo tugira ni urugero rero ndi hano kugira ngo mbasabe ngira ngo abo tugiye duhura bose ndabasaba ati mu biganiro byanyu mujye mushyiramo agasegma k'iterambere ry'umupira w'amaguru yaba ari kritike yaba ari ibyo tutakoze nka federasiyo nta kibazo rwose kutwibutsa ko mutugira inama turanabashimira yaba ari abandi bo kuba mwakemura abandi yaba ari gushishikariza abanyarwanda yuko umwana ashobora kuba Messi akamuvana mu cyiciro runaka cy'ubudehe akamujyana mu kindi ibyo ni inzego zose mu Rwanda buri wese umunyarwanda agomba kubigira ibye kugira ngo iterambere ry'umupira w'amaguru ribe ibyo byose nitubikora twinshingano zacu nuko dukora ubwo bukangurambaga nishyirwa mu bikorwa by'ibyo umuntu wese atakora nk'umubyeyi hari icyo atakora ntago yakigisha umwana gukina umupira icyo ni icyambere icyo ni icyiciro cya mbere icya kabiri rero ni ugutegura umubyeyi niba twemere yuko umwana uburyo umubyeyi nibona tana y'umwana mbere y'uko undi muntu wese ayibona umubyeyi nitumara kumukundisha umupira hazakurikiraho ninde uzafasha umwana kugira ngo iyo talaye ayidevelope ni umukoca kocha kandi nawe kocha nawe ashobora kocha nawe abaho kuko yize bona ndagana kubyo tumaze kugeraho kuko mwabonye amahugurwa y'abantu yaba instructor aho niho ntago twari kuza dushyiraho amarushanwa y'abana kandi nta abatoza batarahuguwe abatoza ariyo kugira ngo bahugurwe nuko bafite abarimu twabanje guhugura abarimu ibyo dufite abarimu barenga 10 bashaka kwigisha abandi batoza gutoza bazamuka harimo n'abari n'abategarugori bwo yumvuga iterambere ry'umupira w'amaguru mujye mwongera ntabwo tuvuga iry'abagabo ni ukongera iry'abakobwa n'abakobwa ni umwana w'umukobwa umubyeyi wavuga ati ndashaka akina umupira uwo aranyura he uwo rero uwo mu instructor wigisha abatoza
gutoza yamaze kuboneka uhita utangira amahugurwa y'abatoza amara gukora amahugurwa y'abatoza abo batoza noneho ukahita utangira bakahita batangira gushaka akazi buryo umuntu ufite ugera umuntu ufite licence D iyo yagiye mabikunze nta nubwo bisaba amafaranga ku rwego rw'umudugudu kuri umudugudu ashobora kwita abona babana bakina mu muhanda akabafata akabajyana mu kibuga agatangira akabigisha ibyo yigishijwe ngira ngo aho niho tugomba guhera ntabwo izo etape tugomba kuzirenga mu iterambere ry'umupira w'amaguru hagakurikiraho iki none cyane mbere ko enda utambuka nkubaze gato urakomeza ntacyo bitwaye ndi mu murongo wawe ndetse na kazungu n'ungana ibyo kazungu yaravuze ni ze strategy murimo gukoresha ku buryo umubyeyi ari buze kuribera umwana we kugira ngo ajye muri kariyeri umupira amaguru ni iki muri buze gukoresha ku buryo umwana ari buze gukunda umupira cyane ko kazungu yagiye tugaragariza impungenge z'ahantu hamwe na hamwe ibibuga byagiye biburirwa irengero uyu munsi ndagurugero cyane ndabizi kuri umubyeyi ndabizi neza ko sindi kure y'ukuri umwana wawe uri mu rugo ucanye karahariye hakajyamo umuziki hari indirimba ririmba ari mutoya kandi ukatungurwa uyu munsi Diamond araza mu Rwanda abantu bakuzura abana bato b'impinja bakamenya ko yahageze uyu munsi yarabibiterane runaka umuhanzi runaka umwana akaba yashyizemo ikutera umwana muto cyane ndamufite wiwanje imyaka ibiri azindirimbo za Diamond azindirimbo za bana ni iyi strategy murimo gukoresha ku buryo ababyeyi nabo bana bari buze kwiyumva ndetse bari buze gukunda uyu mupira cyane ko nituza kureba urukundo rw'umupira mu bana b'u Rwanda uyu munsi ni ruke cyane bitandukanye no mu myaka yo hambere niki murimo gukoresha kuko hari kibazo gikomeye cyo kuburaho ukinira cyane cyane mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali hari ibyo dukontrola urwego nka federation ko nta kibuga tugira nka federation ntabwo federation ifite nta mutungo nta nibyo izagira nta naho byabaye ko federation igira ibibuga ariko icyo turimo gukora strategy antarambaje ngo ni iyihe strategy ubwabo kwandi hano kwandi hano ni imwe muri strategy turimo gukoresha kugira ngo dukundishe abantu umupira nje kubasaba federation ije kubasaba kugira ngo dufatikanye urwego rw'abanyamakuru rudufashe kumvisha abanyarwanda yuko umupira ushobora gukiza umuntu umupira ushobora ari umukino mwiza biroroshye ku mupira kuko watanga reference z'ibintu byinshi cyane mujya mwumva amateka y'abantu bo hanze umuntu yarabazaga Gilberto Silva yarabazaga va mu bajaje muri Arsenal ni urugero nubwo ngo umupira na Alex Sanchez yozaga imodoka ari mutoya ni urugero bera ko benshi 2014 no mu Rwanda izo ngero zirahari abantu bakuriye mu buzima bwoye kugira ngo iki ni ikintu cyamotiva ababyeyi kugira ngo bazana abana babo umupira ni icya kabiri nshaka no kuvuga ko anta wenda ubwo buzima yabubayemo ikindi nuko dushaka gufata n'umupira ariko urimo uburezi umuntu ntaze gukina umupira gusa ariko kwiga oya ibyo rero iyo balance turashaka kwishyiramo kuko nta mubyeyi babihuze byombi nanjye ubwanjye w'umubyeyi ntabwo nakemera ko umwana wanjye ajya gukina umupira ariko atarimo kwiga ibyo muraza kubibonaho turimo gushyiramo imbaraga nanashimira abafatanyabikorwa dufite abafatanyabikorwa benshi mu iterambere ry'umupira w'amaguru nanabashimire harimo ijabo rya Rwanda harimo asosiyasiyo y'abatoza harimo asosiyasiyo y'abantu bakinnye umupira harimo asosiyasiyo y'abantu bakinnye umupira mu mavubi harimo ariko na federasiyo ya sport scolaire y'imikino yo mu mpuzamashuri iyo mu bigo by'amashuri ariho naringiye kugera mvuga nti ubu tugiye kugera ku rwego bavuga ngo n'abandi barabivuze ariko aka kanya nkubwira iyi komite iriho igiye gusinya amasezerano yufatikanye na federasiyo ya sport scolaire icyo ni ikintu twizere ko sport scolaire imikino y'impuzamashuri igiye kongera guhuruza abantu nicyo tugiye gukora ntago ntagejo turi bita tubikora ariko tugiye gufatikanya ni na federasiyo ifite strictire aho twe tuzaza no gufatikanya muri technique tukabafasha yabara amahugurwa bakayabona kuko hari igihe usanga umuntu ni umutoza ariko ntagafite lisansi yo gutoza umusaruro we wamwitegaho nawe urawumva ariko Edmond sinzi nanone aho ngaho imikino y'amashuri yahuruzaga abantu kandi abo batoza badahari kubera iki hari karite hari karite no kubikunda cyo gihe karite iraboneka nyine kuko habaye ibyo abantu barawubonaga uyu munsi ni umuhango ni gute tubona umuhango marushanwa sekondari bamaze kurenza imyaka 15 tukabura umupira bakina ahantu navuga bisi kandi abatoza nta mahugurwa bari bafite uyu munsi ntabwo byasaba undi mwanya kuko umusaruro tubura mu batoza b'abanyarwanda bafite n'amahugurwa y'iburayi abandi babuze ariko nta musaruro dufite kuko ntidushyira imbaraga ntabwo ntibupfobye amahugurwa ariko se abo dufite bahuguriwe iburayi umusaruro barawufite ariko se twarawubuze lisanse abayifite ya kafu muri afurika ni mbarwa
ariko tu turabafite wenda ndo atari benshi cyane ariko ikibazo dufite bangane bake cyane ugereranyije 15 dukeneye umubare munini ndabyumva ariko simpamya ko tuzabona umusaruro secondaire ko twabonye abatoza ibigo bahuguwe ariko ubwo ikibazo turebe ikibazo gihari icyo ni kimwe mu cyo tubona icyo ni kimwe ubwo ndaza kubabwira ngo inavuze ibiri technique icyo ni cyambere kiri technique iki nacyo kiri noze ni kumubare mukude yavuze ngo umwana akine competition yimaze gutegura umutoza agaha umwana umutoya umutoza imyitozo ubundi bivuga aba ni mipira y'abantu ariko tutarabyibagirwa ntabwo abana bakini mipira y'abantu bakuru yego urumva hari na size habaho ni mipira y'abana bitewe n'imyaka yabo habaho ni imyitozo y'abana umuntu barazanira umwana w'imyaka 5 bakamuzanira baro nk'iyi harabo njanja mbona ugasanga yabona imbaraga zisunika basanga iri kugera ku ivi habaho ni imyitozo y'abana ni imyitozo y'abana nyabuneka rwose wifata imyitozo y'abakuru ngo uje kwihabana umwana agera mu myaka 18 TB kativu ikati turika kubera ko yahawe yatojwe bitari byo ibyo byose turimo gukora kuri kuramu ibintu imfashanyigisho igomba gukurikizwa kuko ni muri izi lisansi murimo kubona zirimo kubaho twigisha abatoza ibyo bagomba kwigisha kandi ibyo byose bizaba ari ni ibintu biri international ni ibintu biva muri CAF baba baraduhaye imirongo ibyo tugomba kwigishaho kuri ibintu biri ku murongo ibintu bizaba biri ku murongo ibintu byose murabishyira muri banyirabyo mukudo yavuze ku kintu kiza yimaze gutozo guforma umutoza uri butoza abana igikurikiye ni ukuba imyitozo kandi imyitozo ifite ibintu bigenderaho nyuma yaho rero umwana ukora imyitozo yadakinye match nta kintu biba bimaze aho rero niho tugomba bavuze ngo ubundi umwana ufite imyaka 15 byibuze yagagombye kuba kina imikino iri hagati y'imikino 50 n'imikino 80 ku mwaka mu mezi 12 yego ubwo ya academy acha akora imyitozo gusa kuko tuzapimira urwego rwabo kuko niho niba umwana bisaba ko akina mu mezi 12 wabyuje anta uhera 50 kugera 80 match ntabwo ari imyitozo match ubwo ikizabizaje cyuti ariko nicyo kizaza mu mwana urwego umuntu akosorera muri match ntagakosorera mu myitozo ubwo rero ibyo tubirimo nabyo ibyo tubirimo yaba ari sports college ndimo kubabwira turimo gushyiraho tuzavugana nabo uburyo forma yabo ishobora guza isubiza icyo kibazo aho ariko ni kuri sports college na abafatanya bikorwa tunashimira cyane ariko ku ruhande rwacu none hari nibyo tutakontrolera ku bafatanya bikorwa bacu kiretse ko nta n'ikibazo gihari tumeranye neza turimo numujyu umwe rwose kuko icyo twifuza twese ni iterambere ry'umupira w'amaguru ariko akaza natwe ku ruhande rwacu natwe tukashyira ama competition ama competition kungero zose bra sports scolaire nyigarutseho ni byiciro byose bya development ukoranye ubashije gukorana na sports scolaire neza mukumvikana rwose ni byiciro byose bya development kuri icyo ki mu ijambo kuri icyo kuzakorana na federation sports scolaire bizasaba ko mukorana na minedic kuko hari ibigo bitabaho sport kanda abanyeshuri batanga amafaranga ya sport oya ibi hari kibuga usanga nta kibuga cya basket nta kibuga cya volley nta kibuga cya football oya turavuga football nubwo ngo tuvuge football hano statistiques ziranahari n'imibare bihari bafite abanyamuryango 370,000 ubwo ni ibigo ibigo byose byitabira 99% y'ibyo bigo biritabira nanjye ndabyumva nta kigo byoroshye kuba muri kizitabira football ni umukino w'ibanze ibyo rero ibyo rwose bihumura biriho kandi ntekereza yuko bizanadufasha ikindi navuga kuri sports score ni uko buriya ni ibyiciro byose bya development y'umwana uvuga ngo kuva mu wa mbere primaire umwana afite imyaka 7 yego kugera mu wa gatandatu abafite imyaka munsi ya 12 tujye muri troncomi ibyo bita troncomi abafite munsi ya 15 tujye muri cycle superiore abafite munsi ya 17 ibyo rero ubashije gukora kandi tunibuke yuko abana bamara iminsi myinshi ku ishuri kuruta abo bamara mu rugo bivuga ngo ugiye dufatikanyije neza keretse ko icyizere kirahari nta n'ikibazo gihari ngira ngo n'abayobozi babo twarahuye rwose bafite inyota yo kugira ngo ibintu bigende neza ibyo rero ubikoze ntekereza yuko iterambere ry'umupira w'amaguru ryabaho mbona navuga ku ruhande rw'abafatanya bikorwa ariko bataramenya umuryango wa federasiyo hakaza rero ku byo federasiyo ishobora kuba yakontrola harimo abanyamuryango kuko muri club licensing sinzi ba muzi ingingo ku yindi ariko ari naho bavuga ama equipe y'abana ibyo rero ni ibintu abanyamuryango bihitiyemo nuko wenda iminsi ishize harimo ibintu bya covid hashize imyaka ibiri amarushanwa y'abana atabaho ariko ubu ngubu amarushanwa y'abana agomba kubaho
agomba kubaho gutangira umwaka utangira ngo mwabonye yuko federation ifatikanyije na ministeri ubwo ndimo kubabwira n'ubufatanye dufitanye n'abafatanye bikorwa abantu mwabonye yuko twashyizeho itangazo ryo kugira ngo amasantre yiyandikishe impamvu ni iyi ibyo twarabikoze kugira ngo tumenye amasantre ariho nitumara kuyamenya dukore descente federation isure ayo masantre irebe ubuzima bwayo masantre ibyo idafite ibyo ayo masantre adafite kuko ngira ngo ariteka rya ministeri ya sport rivuga icyo centre yakagombye guko ifite kugira ngo yitwe centre kuko ntagari kuvuga ngo ni centre turashaka za centre niyo zaba ari centre 20 nyera cyane ariko zifite umusaruro zifite iyo uvuga ngo zifite n'urugero uribaza nka centre ishobora kubiriho idafite wenda n'amasezerano na centre de sante tuvuge yegereye ngaho umwana avunitse cyangwa akagira ikibazo uko byagenda yavurirwa ni urugero turashaka reza centre nuko bavuze ati mu kicicho cya mbere n'icya kabiri udafite ambulance n'urugero ariko kana kuvuze ni ngombwa hari imbogamizi umwana avunikiye ku kibuga yavurirwa hari imbogamizi muri federasiyo dufite komisiyo mpagarariye tuba dushinzwe kureberera tuba turikira ruhagati nanone yo n'ubuvugizi gukora ubuvugizi abo dushinzwe hari kondisiyo usanga zigoranye ariko ukabafasha mu bitekerezo kugira ngo urebe ukuntu washaka igisubizo kuri izo kondisiyo ari nk'ibyo navugaga ibyo rero ni ibintu turimo gukora twarazifashe twanditse dusaba yuko amasantre yakiyandikisha dufatikanyije na ministeri ngira ngo mwabonye uburyo bw'ikoranabuhanga sinzi niba byarabagezeho uburyo bw'ikoranabuhanga umuntu ashobora kwiyandikishamo kugira ngo yandikishe centre ye ibyo twagira ngo rero biduhe amasantre turebe ibyiciro tuzishyira mu byiciro tugati dufite bitewe n'ubushobozi dufite centre 5 zifite inyenyeri 5 dufite centre 20 zifite inyenyeri enye dufite centre 200 wenda zifite inyenyeri 3 twarangiza tugakora icyo twakita nka capacity building tukabakoresha amahugurwa tukababwira ati mukore ibi kugira ngo mubone inyenyeri 5 direct technique ko ari igomba gushyira mu bikorwa uko umupira ugomba kutondetse iryo terambere mutubwira mwarimu namukomojeho ni ryari muteganya kumushyiraho ese ko twagiye tubona bagiye baza bamwe na bamwe bisanze mu bintu batazi ibyo ari byo ku buryo no kugira ngo yandike nabyari ikibazo bamwe banashakiwe n'abasekretari kugira ngo babafashe kwandika bihagaze gute muduhe tubwiza ukuri uko bihagaze murimo murakoresha ubuye buryo kugira ngo muza n'umuntu ufite capacity yo gushyira mu bikorwa ibyo byose icyerekezo mufite champion yacu ko nayo iri muri iryo terambere sibyo champion agomba ibyo dukora byose igomba kuba champion nziza iroganize icuruza ibivuga dukoresha uyu munsi bimwe ko ari bibi murabiteganya iki nubwo atari wowe ubishinzwe ariko uhagarariye Ferwafa ni urugero hagira utyo imvura yagwa imusanze ugasanga barakina mu kidendezi za Rusizi sinzi uko bimeze ubundi iyo terambere zashoboka ikintu cyo kijyananye na director technique kidendeza umupira gihe yabisubiriza ahere kuri hanta hanyuma akazaba iyo terambere zashoboka champion yacu bivuga bimwe atari byiza ngira ngo ibivuga byo ni sino kuvuga sokuvuga ko wenda banjirije babanze banyuzaho akanyafu ko kuvuga bati niba ikibuga cyawe kidakoze keneye gukinira ahandi natwe ntabwo ari ngombwa yuko aba musanze kina mu kidendezi kandi Rubavu hari ikibuga cyiza yabisubizaho ntabwo espoir izakina ahantu habi kandi Rubavu hari ikibuga cyiza ariyo mu kugira ngo iryo terambere rigende neza ndumva ko ni na shampiyona dukina igomba kuba ikinirwa ahantu heza ngira ngo kubijyanye byo na infrastructure cyangwa se ibikorwa remezo by'umupira byo usibye no kuvuga ngo ni bibi nta ntitwirengagiza yuko atari nabike nk'uko watangiye ubivuga ariko ibyo ni ibintu turimo kugenda tukora ubuvugizi kugira ngo bibe byaboneka hari nibyo mwagiye mwumva mwitangaza twabonye byinshi bikorwa ari uko nyine mwashyizeho nizo sina hano gusa nabibonye no mu gihugu duturanye izo ni ingamba bahagurikiye Tanzania kuvuga ngo niba udakora icyo neza barakwimurira ahandi nibyo bizaguha imbaraga zo gukora icyawe ariko utashyizemo ibyo bintu uyu munsi musanze ni bujyanye Rubavu izashyiraho synthetique ariko utarayimura ntibizashoboka ariko nubabwira ngo mutarakora iki kibuga muzaguma mwakire mukinire Rubavu ibikorwa remezo byo ni kiri mu bimwe bigomba gushyirwamo imbaraga kugira ngo iryo terambere ry'umupira rigerweho kuko umuntu adafite igikorwa remezo ntago ntanubwo yabasha gukina ariko ntekereza ko mwagiye munabona nkuko ntangiye mbivuga yuko hari nibyo federasiyo yitangaza yuko hari ibibuga bigiye kuzangira mu itangazamakuru mwarabyumvishe ngira ngo hari ibibuga bigiye kuza hari ibibuga bigiye kuza
Eh birahari birahari ngira mwabaje babitangaza ariko ndibaza ko murabizi ko bihari ariko byose muza ngira ngo nyuma y'inama inama rusange izaba neko rusange sorry izaba byinshi muzanjye namubimenya ariko icyo twashyize imbere mu bikorwa remezo natwe twabishyize imbere rwose nk'inshingano tugomba gukora ndetse n'imihigo niba ubuvyuje ahantu heza bibaye byiza Ferwafa nishyira ingufu buri karere kagira sitatiki murumvishe na stade buri karere yego guhera ryavumirya kire antararize ngira ngo ubu nta ukagera nyamasheke birumvikana ariko nyamasheke nijya gutangiza ikipe byiburiza bifite ikibuga ubwo kuri icyo ki kayonza niba njya gutangiza ikipe bafite ikibuga kayonza mu mugi kuri icyo ubwo kuri icyo ngico kibibuga ndumva ngo igisubizo gikirahari kirahari n'umutana bitindaho ahubwo tujye ku kibazo cyangwa kubajije kuko icyo kibuga niba bihari Oya birahari ninzego zigeze zitandukanye za leta zirimo kudufasha njya mwarebye inama ya Minaroke yabaye ejo bundi bavuga yuko uturere tugomba gushyira sport mu mihigo yatwo ibyo nacyo ni ikintu tugomba kugenderaho kugira ngo iterambere ubu nakanya ko kwegera none uturere kugira ngo tutwibutse yuko dushobora gushyira ama ikipe y'abana ikipe z'abari n'abategarugori ntekereza ko impinduka muratangira kuzibona nta hanyuma ku kibazo cya Anta DTN amaze igihe ntawe ese uwo mukeneye antara kubaza se uwo mukeneye numeze rwego ese ni nkuwa ruriho ntekereza ko DTN dukeneye nyine n'udufasha mu iterambere ry'umupira w'amaguru aka kanya sindi hano ngo mvuge ntago ndi muri recruitment ntago ngiye ushinzwe recruitment ariko uwo mukeneye kugira umupira uzamuka uwo mukeneye ngo izina runaka yego ariko uwo dukeneye nuza nyine kudufasha nuza kudufasha kugira ngo tugere kuri ku rwego twifuza ntekereza ko rero izo condition cyangwa requirements z'uwo mwanya n'izi bya byose zajyaho vuba kuko federation dete n'umuntu uri uhabwa agaciro kanini cyane ukomeye cyane ni mwita ngewe mwita ubwonko bw'umupira w'amaguru yego n'ubwonko bw'umupira w'amaguru cyangwa se wabishyiramo mu mvugo yenda y'ubuhinzi n'ubworozi kugira abantu babyumve neza n'umwaguru no muri ku murima uri ku murima akabanza gushyira gahunika ibintu bye imbuto ze muri pepinieri akazishyira mu murima aho zigera ku isaha n'umuntu kugira ngo abe yajya muri restaurant ry'ikintu we ni umuntu ufite agaciro cyane ndetse n'akamaro kanini cyane rimwe na rimwe si byiza guhubukira guhita wumva ngo watongore guhita ushyiraho DTN ikiza ni ukubanza kureba ukwiye na kondisiyo zisaba kugira ngo nyine ubone wa muntu wifuza nk'uko Kazungu yarabivuze turifuza nyine ukora byiza kuruta ababanje nka Edmond ubwize ukuri mu Rwanda hari ufite ubwo bushobozi umunyarwanda ufite ubwo bushobozi uriya rero uyishaka gutera imbere tuzi ko direct technique ni umuntu ufite capacity cyangwa se ufite ubushobozi burenze ubw'abandi bari mu gihugu umutoza ikipe nasiyonali yubaha urenze ubushobozi bwa mashami apana kugira direct technique oya simwe mu mashami n'undi wazi ushobora kuzana ibyo ni bitindaho ibyo ni urugero ushobora kuzana umutoza w'umuzungu ananyiza ngo ufite amashami nk'umutoza anarimvuze ni mashami ni ufite lisansi iri hejuru umunyarwanda izo cyangwa utabishoboye ndumva atari cyo Edmond yasubiza kuko siwe uzajya kuyungura ubukenewe ahubwo Edmond tusoza gira ubutumwa ugena bujyanye n'iterambere ry'umupira yaba kuri gahunda mufite n'icyerekezo mufite murakoze cyane ngira ngo ni nacyo cyanzanye hano icyambere na mbere ndashaka gushimira Radio Disco yampaye umwanya kugira ngo nakifuje kwakira abanyarwanda kugira ngo numve ibyo bavuga ariko ntabwo nigeze numva iyo telefone ariko icyo dushaka nuko federasiyo ishyize imbere iterambere ry'umupira w'amaguru ngira ngo perezida wacu muramuzi ko akunda umupira cyane arimo dufatikanyije ndetse nta nubwo ari njyewe nka komiseri gusa dufite amakomisiyo arenga nubwo butumwa unabujyane uvuga ngo mukeneye kumugarura ku kibuga wasanzwe wabikomoje hano inde turavuga perezida wa federasiyo y'umupira w'amaguru niwe ndimo kuvuga aka kanya ariko na perezida w'igihugu turamukeneye ubwo ni umukunzi w'umupira w'amaguru hanyuma icyerekezo rero dufite ni uko turashaka gufatikanya n'abanyarwanda bose kugira ngo duteze imbere umupira w'amaguru mu Rwanda inzego zigiye zitandukanye yaba ari inzego z'ibanze yaba ari itangazamakuru yaba ari sosiyete nyarwanda kugira ngo iterambere ry'umupira w'amaguru turigereho ibyo byose rero tuzabigeraho uko dufatikanyije icyo twe tuzashyiraho ni ugushyiraho ni politiki
politiki bashyizwe na ministeri ya sport ariko nitwe dushira mu bikorwa politiki bashyizwe na ministeri ibyo rero nibyo dushaka gushyira imbere kandi turizeza abanyarwanda yuko ibyo badutere ikizere batugiriye tutazabatenguha tuzafatikanya kugira ngo turebe uko umupira w'amaguru watera imbere mu Rwanda abanyarwanda bongere bishime bongere buzire stade nkuko mbere byari bihoze reka tugushimire rero ku mwanya wawe ngo nubutaha kuko iterambere ry'umupira ni ikintu kinini kigari cyane ntabwo ari birangiye ngo nubutaha wazagaruka tuzagukenera kenshi udusobanura byinshi ku bijyanye n'iterambere murakoze cyane ya sante sante